Mubikari byahazwi nko kwa virijire intarama mu karere ka Bugesera ubwato bukozwe mu bizwi nka fiberglass niho butunganyirizwa n'itsinda ry'urubyiruko rwabihuguriwe binyuze mu mushinga w'imyaka 5 ufatwa nk'igerageza ugamije gusiga ishusho yindi yuko hari ibishoboka kandi bidasabye inzobere ziturutse imahanga. Rugema Virijire n'umwe mu banyeshuri yahuguye barasobanura imikorere ya buri bwato buraha. Aka kato wakita sinzi niba wakita kato ni bingaro ni nka bingaro igenda mu mazi. Kuko n'usanzwe bingara abantu bicara bakaba bafite ameza mo hagati akanako abantu bicaramo ari 10 bafite ameza hariya baterekaho itasi yabo y'icyayi cyangwa y'ikawa hani nyuma tufungaho moteri ubatwaye akaba yicaye hano akato bakagenda mbega mu kiyaga kagera hagati bashaka bagahagarara bakiganirira cyangwa se bagakomeza bitembera akagenda buhoro kakagenda ko butandukanye mu mikorere urabona ko hari agato wabonye k'imyanya ibiri ariko twita kayake gakora mu buryo bwa siporo cyangwa no mu buryo bwo gutembera mu mazi hafi aho ariko utagera kure cyane ariko ugatembera hafi aho hari nako wabonye k'imyanya itandatu ko na katar sport mu mazi na business nyine gutembereza abantu mu mazi hakaba n'akandi mwabonye gafitemo imyanya ibiri ari n'iyindi gafite imyanya 8 ariko imbere hari ibiri n'uwa shoferi ko kari VIP kaba gafite speed iri ku rwego rwo hejuru mu mazi ushaka gutembera kwirukanka mu mazi mbese bukora bitandukanye ariko bwa business ubwa VIP bwo kudwoshya biraho bwa abastari ni muri ubwo rwego ubwato bwacu bukora ubu bwo ni ubwa business ariko ubwo bufite umwihariko kuko bwajyamo nka maniveriseri mu mazi ukahakoreramo ubukwe wakorera aba bahanzi bo mu Rwanda bashotingiramo amavideo amagripe byose ikindi umwihariko bufite wabonye ko buri akabari n'akabari ko mu mazi kuko ibyangombwa karabyujuje bisabwa ku rwo wabutembera mu mazi ntiwirwa uvuga ngo turajya guparika ku mwaro tufata ibyo kunywa mukabibookingamo mukagenda mugakatira igihe mu mugaruki umwihariko wabwo bufite haba mu mvura haba he hose wagenda ikindi bukaba ari bugari. Aba banyeshuri bavuga ko hari byinshi bamaze kunguka ndetse ko hari impinduka bimaze kuzana mu mibereho yabo bityo ngo intego nuko nabo ubu bumenyi batazabwihererana ubwo rero uko byagenda kose urabona yuko bigenda biduha ubusima bwiza cyangwa bigenda biza muri rusange. Nta buri hano ntakora n'uburi hejuru y'ubu ngubu na sigiye numva ko nabukora muri kariyeri ntumbero mbafite mba mvuga ati igihe runaka uru ruganda rwacu ruzaguke rugere n'ahandi n'ahandi hose tujye dukorerayo ku buryo igihe runaka nanjye numva ko nazabyigisha n'abandi bashaka kubimenya bakabikora nanjye nyine nkavuga ati hari uwo nanjye nazamuye mwigisha gukora ibi bintu niyo ntumbero mba numva mfite muri njye nanjye umwuga mfite nk'uyu nkazagira undi nkuhereza nawe akaba yavuga ati nanjye namenye gukora ubwato mbikuye kuri Theogene. Rugema Virijire watangije uyu mushinga avuga ko icyo ari ikintu cyo kwishimira kuba mu Rwanda hamaze kuboneka abanyamwuga babasha gukora ubwato nk'ubu akenshi wasangaga bukorerwa mu mahanga. Uyu mwuga nk'uko nabikubwiye ubusanzwe ubwato twari dusanzwe tuzi hano muri Afrika yo hafi yacu ni ukuvuga mu Rwanda, i Bugande, Burundi, Congo akenshi amato tuyazi akoze mu giti mu mbaho ugasanga ubwato niyo babukora neza gute nyuma y'imyaka ibiri haba hari umuntu ugendana uruho agenda budahamo cyangwa se birirwa bongeramo ipamba n'ibindi bintu byo kugira ngo amazi atabwinjiramo ubukoze muri fiberglass rero iyo bukoze neza uko bikwiye bumara imyaka myinshi irenze iyo ngiye myinshi cyane nta nari muzabona amazi yawugiyemo ngo yaciye munsi yinjiyemo. Binyuze muri uyu mushinga abagera kuri 17 nibo bamaze guhugurwa ku gukora bene ubu bwato ndetse benshi muri bo ngo bari mu mirimo hirya no hino aho umusanzu batanga usobanurwa nk'ugaragaza itandukaniro ngo umusaruro uturuka muri uyu mushinga kandi uri ku rwego rwiza cyane ko hari n'amato yakorewe aha yatangiye kwifashishwa hirya no hino mu ngendo zikorerwa mu mazi. Kaba tumaze gukora n'andi mato atari makeya agiye ari mwigeragezwa haba mu kiyaga cya Kivu haba mu kiyaga cya Muhazi
hose dufitemo amato atangira gutanga icyizere abantu bambaranye umwaka ibiri itatu kandi bakibona ko ayo mato mu byukuri afite icyo arusha ayarasanzwe akorerwa no mu gihugu. Didone Nshimiyimana, TV1.